ubugizi bwa nabi bwakozwagana mu masaha n'isijoro ryakeye n'abantu bataramenyekana byatangiye abo guca insinga z'umuriro w'amashanyarazi maze abo bagizi ba nabi abaturage bemeza ko bari bagizwe n'insoresore z'abajura bari bitwaje ibikoresho bitandukanye bishobora gukomeretsa ndetse no gukingura inzu biraye muri zimwe mu ngo z'abaturage mu midugudu ine mu kagari ka Kibenga ho mu murenge wa Ndera nk'uko bamwe mu bahatuye babisobanura. Rero ntabwo namenye ukuntu byagenze njyewe numvise atatse ndabyuka najya kumukingura bakankubita n'abo bantu ntabwo nababonye neza uretse inkoni nizo numvaga gusa no kuba bamutemaguraga arimo kurira arimo gutaka nta kindi numvishije nta n'ikindi nabonye rwose uretse kumva bakubita n'inkoni n'ikiba n'imihoro batemagura cyo kuri umuhoro nawurebaga barimo kumutemagura mpindukiye nyine nsubira mu cyumba gutya nibyo numvishije nta kindi nabonye. Nje nari ndyamye ngiye kumva numva induru ziri kuvuga mu nzu mbyutse nsanga hano ku muryango wanjye bahagose barahari batatu nkoze ku rugi nsanga banyinjiranye numva mu nzu urusaku ni rwose sinza ahantu yagiye araza kubitaho umugeri ngize Imana rungwaho muca mu maguru ngenda sohoka ndiruka nkimara kwinjira mu nzu ngiye kumva numva umuntu afashe ikibuye akubise ku rugi rashe arahita atabaje ubwo nahise nsohoka maje gusohoka hanze bahita bankumbeta igisara beto hano ku kuboko ndangije mpita nongera nkumbeta hurugi. Aba bagizi ba nabi bateye mu murenge wa Ndera ahangaha kwa Akimaniza Nyirasheri bifashishije rino buye rinini cyane kugira ngo babashe gukubita kuri uru rugi rufunguke ari nabwo baboneho guhita binjira. Usibye batewe abagizi ba nabi uwo bahuraga nawe wese atabaye bamukubitaga bagamije kumukomeretsa nk'uko babarwariye mu kigo nderabuzima cya Rubungo babitangamo ubuhamya. Mu masaha ine n'igice twumvise induru ivugira mu baturanyi ubwo turahurura ngo duhura n'ibisambo biza bivuga ngo nitwegwe bisambo ubwo tugiye tukibabaza uko byifashe ngo bankubise icyuma aha ngaha bagenzi banjye barabahundagura bigera hepfo gatoya ubwo ngubwo bahita biruka. Ngiye kumva numva induru ziravuze umugore barampamagaye ngo hanze ngo byakomeye ubwo nahise nsohoka nzi ko ari iyo moto batwaye mu gusohoka nasohotse bankubita amatoroshi bakimara kunkubita amatoroshi ngiye kumva numva umuhoro hano ubwo amaraso ahise adudubiza amafera bito barankubita hano mu mbavu ubwo induru zari zimo ziravuga baba baragiye no kwa mushiki wanjye baba bamutemye amaguru nawe bamutema n'amaboko ubwo ngiye uko nageze hano kwa muganga ntabyo nzi mu by'ukuri ngiye nageze hano nsa nk'uwashizemo umwuka. Mukamana Josiane ukuri iki kigo nderabuzima cya Rubungo mu murenge wa Ndera avuga ko mu nkomere bakiriye harimo n'abari barembye cyane bohereje mu bitaro bya Kibagabaga. Twatangiye kwakira abantu nko mu masaha sita z'ijoro turi saa sita saa saba twakiriye abantu bagize nk'inkomere bazize ubugizi bwa nabi twakiriye abantu icyenda bari bakomeretse mu buryo butandukanye babiri tohereza ku bitaro bya Kibagabaga abandi bari bari mu bitaro twagumye tubakurikirana hano ku kigo nderabuzima. Polisi y'igihugu yasitabara byihuse ariko bagizi ba nabi barahunga. Assistant Commissioner of Police Elias Mwesigye ukuriye polisi mu mujyi wa Kigali avuga ko hari bamwe mu bakekwa bahise batabwa muri yombi. Yo ibyabaye nahangaha nta bindi n'abajura bateye mu mago y'abaturage twabimenye vuba kubera haba hari itumanaho haba hari n'amarondo kuva icyo gihe rero twatabaye turabakurikirana tugerageza guhiga abajura dufatanyije n'abaturage n'ingabo turabafata bamwe tukaba tubafite turimo gukurikirana n'abandi. Mu nama y'umutekano ya isi bakuru wa kabiri muri ako gace polisi y'u Rwanda yahumurije abaturage inabasaba gukomeza kuba maso no gutanga amakuru ayo ariyo yose bamenya ajyanye n'ubugizi bwa nabi. Rukundo Jean Baptiste, Televiziyo y'u Rwanda, mu karere ka Gasabo.